Ese dadi ko mbona wicaye gutyo nta kintu bikubwiye uyobe ko kuwa mbere nzajya ku ishuri. Urimo uransaba ibikoresho ko nzi ko ibikoresho byose nabikuguriye harabura iki? Warabinguriye hari bimwe wibagiwe. Ugize uti hari ibyo ntari nakugurira. Mu bikoresho ntarakugurira ni ibihe bibura ko nzi ko byose nabiguze. Imbere harimo amasuve, amasutiye, hari amakotegisi nayo ntabwo ugize uyabyo. Ariko wa mwana we noneho ndatangaye. Ariko niko wa mwana wanjye. Ubu koko pe isi yo hanze uko pe isi yo hanze ntinyumve nawe mwana wanjye wo mu rugo koko wange kunyumva. Ubu ngubu ntabwo ubibona ko nta kazi mfite mwana wanjye. Ese kuri kuvuga gutyo ahubwo ntarakwaka nayo kujyana ku ishuri. Ngo iki? Amafaranga yo kujyana ku ishuri. Ibyo byo noneho ntago umva nta mafaranga mfite, fata ibikoresho nakuguriye aba ari byo ujyana ku ishuri. Wazi hari umubyeyi zingira ku ishuri. Hanyuma ku ishuri nta banyeshuri mwigana mu b'inshuti zawe. Inshuti gute? Inshuti zaguha ibikoresho. Ariko wa mwana uramfatanya n'isi wa mwana rwose uranani. Ubu koko ukureba ko nta kazi mfite uragira ngo nkureho amafaranga. Wenda ubwo mwambyaye mudakeneye kumbera. Ariko ubundi nzageza ryari ko ubizi ko mfite akazi utigeze ugira ikintu mbura. Uyu munsi wa none uri kundeba ukabona ndi bora. Niba muzi ko nta bikoresho mugomba kungurira ntaho njya ku ishuri. Ese ubundi dadi ko nkubaze ko ntigize nkubwira ngo njyane ku ishuri rihenze ngo naho nagiye n'ibikoresho ukabanze kubimpa uvuye njya kuri rihenze wari kubimpa. Mwana wanje ntuntegeka urajyayo urajya ku ishuri ntabwo ntegeka sinterana amagambo nawe urajya ku ishuri. Ku ishuri ntaho njya ntabanye ibikoresho byuzuye ku ishuri ntaho njya. Ese ubundi dadi ko nkubaze ko ntigize nkubwira ngo njyane ku ishuri rihenze ngo naho nagiye n'ibikoresho ukabanze kubimpa uvuye njya kuri rihenze wari kubimpa. Mwana wanje ntuntegeka urajyayo urajya ku ishuri ntabwo ntegeka sinterana amagambo nawe urajya ku ishuri. Umva dadi ntaho ndi bujye. Urumva nkubwira ishuri urarijyaho kuko narakubyaye ntiwambyaye cyangwa se ba mwana wanjye ntantera gutekereza nabi. Ariko rata mami ibyo ndimo ndamubwira ntago ari byo. Ariko se yanje ikiganiro mwajyanye sinacyumvise. Urumva ukuntu mwahereye kare muharira. Bine kukubwira byose nibyo. Ugomba kujya ku ishuri byanze bikunze. Yes ugomba kujya ku ishuri. Nyumvira mami nawe nari nzi ko agiye kuza akakumfasha ukamuha amafaranga akajya ku ishuri none nyumvira nawe ibyo atangiye kumbwira. Urabizi ko Paul nta kazi agifite. Uri kumva? Mbere ibintu byose ntabwo abiguhaga agifite akazi. Ubu ngubu ko yirwa yicaye ahangaha hari akazi ubona afite. Ibyo ntago mubimbwira neza ko ugiye kuza kumumfasha none nawe nyumvira. Ariko se ubundi konzi ko amafaranga y'ishuri twayabonye yaguhaye. Ariko se ubundi ibikoresho biri kuri nibi. Hari kubura amasutiye, amakariso n'amakotegisi ibyo byose yabyibagiwe. Mugore mwiza urabona uyu mukobwa wacu mu by'ukuri namubwije ukuri arabizi ko nta kazi mfite. Reba nka ziriya hene ebyiri dufite aragira ngo nazo tuzigurishe. Ese aragira ngo adusige ibintu byose aragira ngo asubire ku ishuri adusaruye. Namubwiye najye ku ishuri nimbona akazi nzamwohereza amafaranga yo kugura ibindi bikoresho bimwe. Ese ibyo Paul bivuga nibyo. Ntago ziriya hene twazigurisha ngo dusige iheruheru. Ugomba kujya ku ishuri nabona amafaranga azayakoherereza. Ariko se mami nindamuka ngiye ku ishuri nta bikoresho mfite byuzuye ntwaye bikeya birako nzajya mbikoresha bigahita birangira ikindi gihe nzayakoresha iki? Mva nkubwira anje mwana wanjye. Rero ugomba gutira n'abandi bana. Bana batiruka bikoresha. Ngo gutira byo gutira kuko ntago bizi. Ubu ndamutse nanduriyemo indwara ndimo ndatira abagenzi banjye gare izi ndwara zadutse nazo. Umva rero nkubwire anje. Utwo dukoresho duke ufite. Ndavuga wenda nk'utwo dukaristo. Niba ari tubiri ugomba kumesa kamwe akandi ukakambara. Uri kumva? Akandi kakuma akandi ukakambara ukamenya ubuzima urimo. Uri kumva neza? Mwana waturutse kuda nitwoturutse iwe uso wambaye gute koko tutsi byinshi akose noneho ukuntu uba wanabyutse umeze none se umeze utema wakangutse
uje hano papa yagiye ubu ariko papa humura nta kibazo. uzi ko nari nanatinze mu murenzi kagiye ari Oya humura. Ariko se ni ukuri papa waragukonderega nta kibazo. ariko papa mama nari umugore nanarose amondagura aratunaniye aranze aratunaniye rwose aratunaniye yemwe muraho muraho neza mukwagwema. yego madamu ndabona n'umunyabuzima dusuye. naze wenda arabamfasha. muraho neza. muriho komera cyane muraho neza. mumeze mute munyabuzima ni amahoro ko mudusuye ni amahoro. yego Ni karibu. murakoze cyane. Se ko ndi kumva muri gucyocorana n'umwana. wahora n'iki ko umwana nibyariye yanze akanga aranze neza arananiye pe arananiye ntashaka kujya ku ishuri arabona ubuzima uko bumeze nta kazi mfite urabizi hano mu mudugudu murabizi ko aho nakoraga banyirukanye nta kazi mfite ariko umwana wanjye ntashaka kujya ku ishuri aranze arananiye neza uyu neza wenda wowe nk'umuyobozi wamudufasha wenda ukamutubwirira kujya ku ishuri. ariko se mukobwa udashaka kujya kwiga wibuke ko abana batiga bafungwa. Erega hari ibikoresho batarimo kumpa ntabwo biruzura ibikoresho bari kumpa ibikoresho bikeya. Yavuga nibyo. Umva rero muyobozi rwose murabizi ahangaha ko mu mudugudu wose barabizi ko nta kazi mfite. Mu by'ukuri by'umwana avuga nje namusobanuriye ariko ntabwo ashaka kumva. Namubwiye ko ajya ku ishuri nimara kubona akazi nzamwohereza amafaranga. Reka rero nkubwire Rwema. Kubitinza ibipfunsi umwana wamushaka ibikoresho ajya kwiga kuko niba mutabimuhaye akajya hanze arahura n'abasore bayamuhe nibarangiza bamusabe gukorana imibonano mpuzabitsina nabo bamutera inda ange akuzaniye ibibazo usanga ugiye gutanga amafaranga arutayo wakamuhaye ngo ajye kwiga inda akasamo ubundi kuzana papa atabizi bazajyanye no ku ishuri nyine atabizi mwana wanjye usiga n'ubundi rwose ndabitegura nuriya mwana wepfiriye ntubona aho yiga ariko ngeza kujya no mu ishuri ryiza na hano mu rugo utarajya ku ishuri nzajya nkwigisha uzanagenda ubarusha n'icyongereza nzajya nkwigisha ku buryo nzajya ninjira ngo good morning mother asubone no kubera iki papa atabyema nteriga humura mwana wanjye nta kibazo aragukunda kandi nukuri uzajya ku ishuri nzabigukoresha utatangira kugura n'amakaye ejo uzatangira kwiga rushe simama nakagapantaro karacishije humura ndakugurira iyindi uzajya ku ishuri ufite imyenda myiza kibazo humura bura ninagira kwiga nyine mu myuga nkabona ntagiye gufatisha hari gare nabonye igihe njyana kwa muganga nyine nanjye nagigurira yego uzaryigurira uzabaho neza akigurira ndabizi nzakujyana mu ishuri ryiza ufite igihe kibazo ariko nzakujyana mu ishuri ryiza ariko papa aragukunda ntukajye ushyiramo papa sibyo papa aragukunda kandi rwose humura simba nkuri iruhande rwawe se kandi ntereshemo iyo nkubonye ariko ntereshemo nkubonye uzi no kuririmba uzajyana no kuri cya kigo cyiza nzakujyana ku ishuri ryiza wirira wihogora atagukunda umuziki uzigeze unakuririmba sinzi ko zikuririmba kuririmba Karamba musa urongera rurubase nakwemye kangahe kwinjira uwo mwana nakwemye kangahe wajya umbabarira mubabarira umwana rero kafuye igihe cyose nagiye mwiyama ubanza kuza mutuntu kudushi nakwemye kunyitira icyo cyane wambabarira ikigenda icyo cyane twebwe bacu nabo tubyara ibyana by'ibintu burundu zasubiza iwanyu none si umwana ko niba twawe nibaza kuko n'ibicyo uri kukorera ntabwo nakubwiye ko iwacu umuryango wose ntabwo twese tubyara ibyana by'iyunga kuko njye nakibyara baravuga abantu babana n'ubumuga n'ukuri baravuga ngo nabafite ubumuga utangiye kwizamura utangiye kwizamura basi uyu mwana basi muri ngo iki kandi ni ukuri mbabarira sinakubujije kuza muri kino cyumba uzi usangamo n'urwana sinabikubujije nasubira nagasapfira koko njyewe Mustafa nkabyara umwana ngo umeze gutyo muryango wacu ntabwo ibyo bintu byigeze bibaho nakubujije umwana ugomba kumugumishamo hano paka pfitekiza izumwumva njye Mustafa wohereje ikamyo zikajya hanze kuzana ibintu ngo mfite urwana umeze gutyo reka nawe afite uburenganzira bwo uraca hano cyangwa guca hano hari ibintu bibiri ahitamo kuguma hano cyangwa kujya kuza gutegurira icyayi